urumuri. Turusobanukirwa iyo tugeze mu mwijima, hamwe amaso yacu aba twikiwe n'igihu igicuku gikikije roho zacu, umutima nta cyizere usigaranye, ibirenge bitagomba guhagarika kugenda, intoki zitemerewe kurekura icyo zifashe, kuko byombi nibyo babiri kurwana n'ubuzima budatandukana na roho. Buri gihe kiba kiri gushira kiba kiri gusiga ubwoba muri twe, kuko insinzi tuba turi kuyibonera kuri, tuba dushaka kuyigeraho ariko igihe ntabwo kiba kiri ku ruhande rwacu. Amagara nayo aba yaterewe hejuru, buri wese ategetswe gusama ye, nyamara intege aba ari ntazo. Niyo watege ibiganza ngo uyasame yakunyura mu myanya y'intoki. Munyana yakomeje tuganira urugendo rwo mu bukwe mu buto bwe, ubwo yari akiri umukobwa ubana n'ubumuga bw'ubuhumyi. Twese twari dufite amatsiko, imitima yacu yuzuye agahinda kuko ibyago yahuye nabyo, kubyumva mu nkuru no mu ijwi ry'umukecuru byashenguraga imitima yacu. Gusa kuko twari twiyemeje kumutera inkunga kugeza ku iherezo arangije koza umutima we, ntabwo twacitse intege, twakomeje kumutega amatwi. Munyana yarakomeje aravuga ati, ibyago si byiza ariko ibyago bya nijoro biragahera. Ijwi ry'umuyaga riba ryahindutse ijwi ry'umwanzi. Buri kintu cyose ubu kikanga, nta kiremwa na kimwe cyo kwizerwa kiba gihari. Amaso n'umutima biba byahumye. Intambara y'ijoro n'iy'abagabo si iy'abana. Gusa njyewe iryo joro nta yandi mahitamo nari mfite uretse kwizera Gakuru, umwana muto waje ansanga ngo mubere umubyeyi, nuko nkamubera umutwaro ugahinduka indushyi akiri muto. Buruko nabaga ndi kumwe nawe, numvaga umutima uncira urubanza, bikantera kwicuza nibaza impamvu abo nakayoboye ari bo banyobora. Gusa mu byago nk'ibyo nari ndi mu buzima bugeramiwe, nari kuba umugaragu wa buri wese, ariko nkarokora amagara. Umwirongi wa ntwari ntabwo watuvuye mu matwi. Ntwari yambereye intwari kuko iryo joro iyatabawe ubusimba ndaha. Ntwari yagendaga ducira tubwira aho abaseka batigize bageze, akatubwira inzira z'ubusamo twanyuramo ngo tugere mu nzira irimo amahoro. Abaseka batigize batubuze gutyo, nuko inyoni zitangira kuririmba igicuku cyari kiri guhuza igitondo, akabeho nako kari kenshi cyane. Umubiri wacu ntabwo wari wemereye gutitira, nubwo imbeho itari itworoheye. Gakuru nanjye twari tunaniwe cyane, byagera kuri njye hakiyongeraho n'ibitotsi kuko ijoro ryari ryabanje, ntabwo nari nabashije gusinzira. Gakuru yarambwiye ati, ndi kubona akazuba kari kumwenyura ijoro ryagiye. Niyo atari kubimbwira nari ndi kumva imirasire iryoherereza uruhu rwanjye. Naramubajije nti, ese ntabwo wakomeretse? Nari mfite ubwoba ko hari icyo yabaye, amaso yanjye atabasha kubona. Gakuru yambwiye ko ameze neza umubiri wose, ndetse nime nanjye meze, nuko amfata akaboko tujyana kwicara ku mabuye yari aho hafi kugira ngo turuhuke. Njyewe nari nshaka kuryama kuko umunaniro wari wivanze n'itiro, nuko bibyara ubunebwe, kandi umubiri ntabwo wari ugihanganye n'urugamba rw'intwaro. Nasabye Gakuru ko yamfasha nkaryama, nawe nkagoheka. Ahantu twari turi hose hatari amabuye ku buryo ntaho kurambika umusaya hari hahari. Narakabakabaga ngo numve niba hari aho narambika agasatsi kamwe, nkabura nkumva n'amabuye ashinyitse gusa. Gusinzira nicaye nabyo byari bigoye cyane. Gakuru yabonye ko naniwe, nuko ansaba kuba nihanganye akajya kunshakira uburiri. Numvise ibirenge bya Gakuru binsiga nubwo umutima utari ubishaka, ariko amahitamo nicyo yari adutegeka. Nagumye kwicaraho numva ukuntu tunyoni tuba turirimba, nibaza uko tuba dusa, ndetse nkibaza cyane uburyo igitondo kiba kimaze. Nicaye aho nibajije impamvu Imana yahisemo ko habaho ijoro n'amanywa, hakabaho ibibi n'ibyiza, hakabaho kurya no gusonza, hakabaho urukundo n'urwango, hakabaho abagira neza n'abagome, hakabaho ababi inshuti ndetse n'abababanzi. Nibajije ibisubizo mbibuze ndibwira mu mutima nti, wasanga ariyo mpamvu habaho kubaho no gupfa, ibyo byose nibyo bigize ubuzima. Ubuzima nibwiraga busobanurwa kwinshi bitera n'inguni ubusobanura herereyemo.
ariko uko bwasobanurwa kose kubaho utabona ni igihano. Ni igihano ntazi impamvu bamwe muri twe tugihabwa bikatuzira tutabihisemo, ndetse n'ababyeyi bacu nabo batabihisemo. Nubwo yaba ari umwanzi wawe yakwifuriza ibibi byinshi, ariko ntiyakwifuriza kubaho utabona kugira ngo uzabone n'ikibi yaba yaragukoreye. Nibajije uduha icyo gihano impamvu arondora bamwe abandi akabareka. Bamwe barambwiye ngo n'Imana kandi ko nzayibona ku munsi w'imperuka, ubwo hazaba hari kuba urubanza ngo rutabera. Nibajije ukuntu iyo Mana ivugwa hose ko igira impuhwe ndetse yuzuye urukundo yatanga igihano kitifuzwa n'abantu bose, numva nayirarengana. Kandi niba ariyo koko ni Kenyeri ikomeza itegura urubanza itari gukina, kuko uwo munsi zabazwa byinshi twe nk'abantu twashakiye ibisubizo tukabibura. Mu gihe nyiri kuganiriza umutima wanjye numvisha ibirenge biza binyegerera, nihumurije numva na Gakuru uko yanyegeraga. Naramubajije nti ese uburiri waba ubonye? Na wansubiza amwenyura ati nabubonye, nubwo buragufasha gusinzira ariko burakuvuna imbavu. Akomeza mpereza amabwiriza tuko ndi buryame, agira atugomba kuryama wigengesereye. Uraryama ugaramye ntabwo wemereye kuryamira imbavu, kuko buriri nzanye ntabwo ari nk'ubwo usanzwe uzi. Namusabye kwihutisha uburiri, ibindi akabimbwira ndambitse umusaya. Nkongera nuko amfata akaboko aranjyamisha, numva n'uduti duto duto yateranije ndetse arenzaho utwatsi, nuko uburiri buboneka gutyo. Ubukonje bwari bwose cyane cyane ku maguru no ku maboko. Nuko Gakuru yegera amaguru yanjye akajya yakubaho utuganza twe duto cyane kugira ngo nshakire ubushyuhe, nubwo yari ari kunyirigita. Ntabwo nari guseka, ahubwo agatotsi kari kari kunyiba, nuko nasinziriye. Kure cyane mu bitotsi naho ni mu yindi si haba imibumbe myinshi, gusa ibindi tuzi mu mubumbe w'inzozi, umubumbe uduha ubuzima ukarinda roho gutandukana n'umubiri. Sinzi uko byagenze nisanga mu nzozi ngo ndikumva umwirongi wa ntwari anyicaye iruhande nk'iki yagahinja ari kumbwira ati ubunge nawe turi ababyeyi, usezeraniye kuzaba umubyeyi mwiza uzita ku mwana ndetse na nyina ntacyo muzamburana. Nuko nanjye nkamubaza nti ese uyu mwana wacu asate? Ko numva ijwi rye ari kurira nkumva ni ryiza cyane. Ntwara akavuza umwirongi akansubiza ati impamvu wumva ijwi rye ari ryiza nuko asa nkawe, ubwiza afite ni wowe wabumuhaye. Nari mfashe akana k'agahungu numva arambeye, ndamubaza nti ni gute umuhungu yasa na nyina? Ntwara avuza umwirongi ansubiza ati Munyana mugore mwiza, ni byinshi mwisi bitagira ibisubizo kuko umuremyi aba ariko yabishatse, wenda niduhura n'uwo muremyi azadusubiza. Ntwari yamaze kumbwira gutyo nuko umwana ararira cyane. Mbaza Ntwari icyo umwana abaye. Ntwari ansubiza ko ambwira ko umwana ashonje akeneye konka. Nanjye mpereza umwana ibere nkumva umwana arizihiriwe yishimiye amashereka. Nuko mbaza Ntwari nti ese amashereka basuti? Ntwari ansubiza atabitekerejeho atabasa nk'amata. Sinari nzi uko amata asa nubwo nayakundaga cyane, ndamubaza nti amata yo asa gute? Ntwari yansubije ko amata asa umweru. Ubwo nsigara nibaza ukuntu abantu bonke ibisa n'ibyo inka zonka kandi inka zirisha abantu bakarya. Nibuka igisubizo Ntwari yampaye ko byose ari umuremyi wabigenye tutajya impaka nawe. Muri izo nzozi nari ndi kumva nishimye. Ubwo Ntwari yarambwiye umwana wacu yumva ndetse akavuga kandi akabona, narakabakabye Ntwari nabuhobera. Nubwo Ntwari yari ari kurizwa n'uko atazigera yumva ijwi ry'umuhungu, nuko nkamuhumuriza mubwira ko abandi bazaryumva bakamenya uko savuga, kuko ababyeyi bibyara. Burya ibyifuzo by'ababyeyi nuko abana babo bagera ku byiza batagezeho, kabone naho byaba biremereye gute umubyeyi aba kwifuriza ineza watazigeramo inyungu. Nanjye nari mfite agahinda ko ntazigera mbona ishusho y'umwana wanjye. Ntwari akampumuriza ambwira ko nubwo ntazamubonaho aza ariwe muhungu mwiza kurusha abandi. Nuko njye na Ntwari ducigatira umwana tukamubumbirizaho ibihozo,
ubundi agahinja kagasinzira mu biganza byacu. Inzoza bari inzozi ntabwo zitinda kuko zize tutabishaka, niko zigenda nta ruhare tubigizemo. Zaba nziza cyangwa zaba mbi nakanguwe n'ibitonyanga by'imvura, nari ndi kumviri guhindira mu misozi kure yacu. Mpamagare Gakuru mfite urusaku n'ubwoba bwinshi. Ntabwo nari ndi gutinya imvura, ahubwo nari ndi gutinya ko yaba yagiye, mu gihe nge nari ndi mu munezero w'inzozi. Narahamagaye numva Gakuru ari kwitabira ambwira ko aje, yari yagiye gushaka imbuto zo kurya. Numvise umutima wanjye uruhutse kuko sinari nshaka kongera gutandukana n'undi muntu nkunda ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Gakuru yangezeho atarwambaye imvura, nayo ntabwo yadutinye itangira kugwa. Nabajije Gakuru niba ntaho twakugama, ansubiza ko uretse ishyamba nta kindi kiri aho ari kubona. Yongeraho ko nyina arapfa yari yarababujije kugama ahantu hari ibiti kuko habaga inkuba itazabanura. Inkuba nakundaga kuyumva cyane, nuko ndamubaza nti inkuba isa gute? Kutagitera abantu bose ubwoba, nawe arambwira ati inkuba isa nk'isake ifite ikirokoroko kiba ku gihanga. Nuko mubaza impamvu inkuba idatinya imvura kandi y'imvura iguye abantu bose bajya kugama. Yambwiye ko ibisekuru byacu byacaga imigani bivuga ko imvura ituruka mu kanwa k'inkuba ibyara izindi zose. Gakuru yaranyegereye ndamufumbata murinda imvura uko nari nshoboye n'agatege umugongo wanjye. Najyaga numva bavuga ko imvura ari umugisha, gusa imvura yambereye umuvumo. Buri gitonyanga cy'imvura cyageraga ku mubiri wanjye nacyumvaga kimeze nk'icumu ryacuzwe n'umuhanga, nubwo nta bikomere nari mfite ku mubiri. Umutima we wari washengutse, nibaza ibiri mu kirere byose uko bibayeho mu gihe imvura yagabye ibitero ku buzima bwabyo. Nta magambo yo kuvuga twari dufite uretse kureka imvura ikatwoza tutabishaka. Imvura yamaze umwanya utari mukiri kugwa, gusa amaherezo aragerira hita. Nge na Gakuru twari turi gutitira imitima itera cyane ngo yongere ubushyuhe mu mibiri yacu. Gakuru yabonye ukuntu ndi gutitira agira ubwoba bwinshi bwuzuye ikiniga, nuko arambwira tugiye kurwara umusonga kandi umusonga urica. Iminwa yanjye ntago yari iri kubasha kubumbuka, nari ndi gutitira bidasanzwe. Nacitse intege ndyamye mu mabuye. Gakuru yari kwibaza icyo yamarira akakibura, kuko no gucana umuriro ntabwo byari gushoboka. Ibiti byose byari byatose. Gakuru yabuze uko abigenza, aricara araboroga arasakuza cyane asaba ubufasha, ariko ninde wari kumwumva ko twari inyuma y'igihugu. Kumva ijwi rya Gakuru riri kuboroga byanteye intimba nyinshi. Sinari nshoboye kuvuga ngo wenda mvuge muhumurize, musezeranye ko ntacyo ndaba. Gakuru yanyica iruhande atangira kujya mpuha mu ntoki ze, yarangiza akazinshyiraho. Gusa yari ari gukora ubusa kuko udutoki twe twari duto cyane ku buryo tutari kubasha kumpa ubushyuhe. Nakomeje gutitira numva umwuka ugiye guhera nkashaka uko navuga, iminwa ikanyangira nka didimanga. Gusa Gakuru akunama agatega amatwi ngo wenda yakumva n'ijambo na rimwe mu magambo ndi kuvuga, ariko bikanga. Naratitiye bigeraho ncika intege, ubukonje butangira kumira umwuka wanjye. Gakuru yiyambura utwenda yari yambaye yaratunyorosa ngo wenda nashyuha, ari nako ari kurira mbuza gupfa tutarataha iwacu. Nari ndi kumwumvira kuri kiniga n'agahinda yari afite, nibyo nanjye nari mfite. Nubwo ntari ndi kubasha kuvuga, gusa nanjye nari mfite ubwoba bw'ukuntu Gakuru azabasha kugera imuhira tutari kumwe. Nari nzi ko ntacyo mumariye, ariko muri ako kanya yari ari kurira atakamba ambwira ati ni gute nakomeza urugendo tutari kumwe. Gakuru yamfashe ibiganza arangije andyama hejuru. Ijwi rye ntabwo ryari rigishoboye kuvuga, ryari ryasaraye kubera kuboroga no kwaka ubufasha bwaki ibiti n'amabuye yaradukikije. Nge na Gakuru twacitse intege, umutima wa Gakuru wari uri guterana ubwoba nk'udashaka gusigara wenyine. Gakuru yumvishe ntakivuga nyegereza umunwa, atangira kumpa ku mwuka ngo wenda arebe niba hari icyo byatanga. Ariko yari ari kumpa umwuka atagira aho kumpa umwuka we, numvaga ibitonyanga by'amarira ari byo biri kugwa mu kanwa kanjye, nanjye amarira agatangira gushoka ku matama yanjye.
Nazunguje intoki ndi kugira ngo mubuze gukomeza kuntera intimba. Ariko ntiyabisobanukirwa ahubwo akambaza n'ikiniga cyinshi agira aturashaka iki. Amaso yanjye ntabwo yari ari kubasha guhumeka. Ahubwo kwiheba niko kwari kuri mu mitima yacu. Ndaho ngaho ubuzima buri kunsiga nanjye ndi gusiga umukobwa muto twasangiye umubabaro. Amatwi yanjye yarabonekewe ndetse na Gakuru na w'amaso ye arabonekerwa. Nubwo yarazi ko byarangiye ari ku cyizere cyari cyongeye gutaha mu mutima we ndetse n'uwanjye umwirongi wa ntwari wavugiye kuri. Sinari ndi kumva ibyo ari gucuranga ariko izina ryanjye ryo nararyumvise. Gakuru yarahagurutse yiruka atarwambaye atambaye utwenda twe akurikira umwirongi. Yarazi neza ko ntwara atumva niwe wagomba kumushakisha. Nakomeje kumvira umwirongi kure numva izina ryanjye gusa. Nuko hadaciye akanya numva impumuro ya ntwari na Gakuru ziri kunsanga. Imitima yabo bombi yari iri guterana ubwoba. Gakuru na ntwari ntabwo bari bazi uko baganira. Gakuru yavugaga ari kurira atukeneye ubushyuhe. Ntwari wanjye ntabwo yari ari kumva ibyo ari byo ariko yabonaga ko mfite ikibazo. Ntwari yitegereje Gakuru ukuntu yambaye ubusa biramushobera amujugunyira utwenda twe ngo yambare. Gakuru yanze kwambara ahubwo ashyushya intoki ze akajya zishyira ku matama yanjye. Abigize gatatu ntwari yarasobanukiye ko nkeneye ubushyuhe. Ibiti byose byari biri kujojo bibitonyanga bikiri kugwa izuba riri kurasira kure cyane. Nuko ntwara nshyira ku mugongo arangije yiruka kibuno mpamaguru. Gakuru ntiyari gushobora kwiruka binga ahubwo yadukurikiye buke buke. Nari ndi kumva ntuje ndi kumva ndi kumwe n'umutabazi nubwo urupfu rwari ruri kongera amajanja. Nari nishimiye ko ngiye gupfira mu biganza by'uwo nkunda. Nongeye gukanguka ndyamye iruhande rw'umuriro numva ndi njyenyine. Nazamuye ijwi ndi guhamagara Gakuru nkabura unyitaba. Numvise impumuro ya ntwari iri kuza insatira. Nuko arambaza turumva umerewe ute Munyana we? Yaranyegereye nkoresha ibimenyetso ndamubaza nti Gakuru ari he ko ntamwumva. Ntwari yavugije umwirongo ansubiza ko nawe amutereje gusa ko ari gukomeza kuvuza umwirongi cyane kugira ngo niba ari kuza dusatira atayoba. Numvise mbuze umutuzo numva uruhu ruvuye ku magufa. Ntangira gushinja umutima wanjye icyaha. Ntwara abona ko mpangayitse nuko avuza umwirongi arambaza ati ese ubaye iki ko mu maso hawe hijimye. Nari ndi kumva umwanya wo kumusubiza ari ntawo. Namufashe ibiganza nkoresha ibimenyetso musaba gusubira iyo twavuye. Akagenda avuza umwirongi nanjye nkagenda mpamagara izina rya Gakuru. Ntwari yari ari kubibona ko nta ntege mfite zo gukora urugendo rurerure. Yari ari kumva naguma ndyamye nkabanza nkaruhuka ariko sinari kuruhuka cyangwa ngo ntuze Gakuru atari iruhande rwanjye. Sinzi ubusobanuro nari guha umutima wanjye. Nkisobanura ko Gakuru nawe ntwari yumvisha ubusa bwanjye. Ibyo kurwara ndabirekana wareka ibyo kuba umurwaza nuko dutangira urugendo rusubira iyo twavuye. Ntwari agenda avuza umwirongi nanjye ngenda ndi guhamagara nsakuza mvuze induru kugira ngo aho Gakuru ari hose anyumve. Twaragiye turongera turagenda Gakuru tutarahura. Kugeza ubwo twageze aho imvura yatunyagiriye Gakuru ntawe turabona. Nari ndi kumva bidasobanutse nuko ntangira gutonganya ntwari mubaza impamvu yasize Gakuru ari wenyine. Ntwari akisobanura avuze umwirongo agahinda kenshi asubiza ko yari ari gutabara ubuzima bwanjye. Umutima wanjye wuzuye ishavu amarira yari kugwa mu mutima wanjye ararenga agera no ku maso. Nari maze kumenyera ko iyo mbuze umuntu nkunda mubura by'iteka. Nahakaniye isi mpakanira Imana mpakanira ibisekuru mbibwira ko ntakwemera gutandukana na Gakuru kandi ko niba ariyo mahitamo nanjye ndiyahura nkajyana nawe. Ntwari yari kubona ndi kwitonganya akagira ngo niwe ndi kubwira kandi tukaganira n'ibitaragaragara. Ntwari akegura umwirongi akansaba imbabazi agira ati mbabarire. Mbabarire cyane ntabwo nari kubasha kubatwara mwembi. Ndakwinginze mbabarire kuba nkabubabaje bingana gutyo. Amagambo yari ku mutima wanjye ntabwo nari gukoresha ibimenyetso ngo mbashe gusobanurira Ntwari uko ndi kwiyumva.
nubwo yari we muntu wenyine naturaga agahinda kanjye nkumva umutima uraruhutse. Negereye intwari mufata ikiganza nkoresha ibimenyetso musaba kumfasha tugakomeza gushaka Gakuru kugeza tumubonye. Ntwari yarabyemeye kuko nawe umutima wari uri kumucira urubanza, ariko ikosa ntago ryari irye. Ikosa ryari iry'urukundo yakundaga. Urwo rukundo nirwo rwamwibagije ko asize umwana ukiri muto y'inyuma. Ntwari yansabye guceceka ambwira ko amarira yanjye ajya mu kintege akumva ari ikigwari. Ntwari yamfashe akaboko dutangira gushakisha avuze umwirongi nanjye ngenda ndi guhamagara. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko nyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihishe inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.